Mukomeze munywe, zishire, zishire sha, zishire, ewa. Ya. Umunsi mwiza. Hereza izo mfunguzo sha, mujye kwizihiriza mu kiraro cyangwa ahandi mushaka. Kwa ma anniversaire n'inzu yanjye, ngiye no kwita nyifunga sha, ngiye no kwita nyifunga kugira ngo mwibaze. Uri kumva? Ndakwinginze. Va mu nzira. Umva, mbabara, ndakwinginze. Ndavuze ngo Si uri umuntu w'umugabo? Ndi umugabo wawe. Mbabara. Inzu nayubatse burya neza. Tuvugane, mva mubwire. Va mu nzira. N'ikimenyimenyi, ibintu birimo hano byose ndahita mbigira umushahara w'amezi utanyishyuye. Mbabara tubivugane, mbabara tubivugane. Nzakora gahunda bayigire nk'iyabo rwose wapi. Amafaranga y'umutekano ari amezi abaye 5 utishyura amafaranga y'umutekano. Iki gihugu ubamo ni icyasi cyangwa? Niko. Amafaranga ndashaka, ndaguha iminsi basi. Ndashaka amafaranga y'amezi 5, ukarenzaho n'amafaranga 10,000 y'amande. Bitabaye ibyo, kuri polisi. Mumbabarire. Ntabwo kubabarira, ndashaka amafaranga y'umutekano. Wikanga, urikanga, wikanga ibiki? Ngo zikaberwa bagutwarira imyanda aha ngaha bishyurwa ko wagira ngo ntabwo utekereza. Ubundi ubwo nta soni ugira. Nta myanda, nta nzu None se bishyura ubundi abantu bagutwarira imyanda aha ngaha uzi ko bishyurwa iki? Reba amezi abaye 5, 6, ntabwo uratanga amafaranga. Ukeka ko Oya, wagira ngo ahubwo naze ntutekereza tugende. ko nta soni ugira. Ufite umugabo, ntugasekwe pe. Umugabo ntagashoboka. Uyu mugabo bitabye. Ari dore fagitire nimugoroba baraye bampaye. Umugabo ni gatikira. Agira y'iki? Ni gatikira. Ahubwo Oya. Izuba rifunze, ngenda arara he? Ushaka urare muri west ikintu. Urabona abantu Akado, ndavuze ngo sohoka, nushaka urare mu kiraro cy'ingurube.